Tuzaba duhura, njyewe nifitiye ifaranga ryanjye rya buri kwezi, njya kwakira pansiyo yanjye mu myaka yanjye 55. Ntuzaze umbwira ngo ariko se ngo ubwo ngo njyewe ngo ko ubwo ndimo kwinywera icupa. Mbabwira, nageze no muri bare ya Leon, nageze muri Geneva. Njyewe mu gihe nzaba mfite pansiyo yanjye narizigamye muri Ejo Heza, ntabwo natinya kujya kunywera muri Geneva, ntabwo nabitinya. Ntabwo natinya kujya muri Geneva ngo nicare ubwiye ngo munyereze mu kinyamaguru. Yaka inkoko kabisa. Inkoko ntoya nkaryoherwa cyane. Ya nkoko y'imbumbe ngo ibi bitekanye umuceri. Ubwo rero nibwo bita amasaziro meza. Kabisa. Kandi nyamuna rero burya akabando k'iminsi ugacakibona. Abantu ni mwumva ndabwira, ntimuzabye ngo Jean Moses Intwari ndabeshya. Ntabwo mbeshya rwose. Ni ukuri kabisa. Ntabwo mbabeshya pe. Buriya ni ukuri cyane, yego. Ariko ubwo uzi gusaza, ngo jya umenya gusaza utanduranyije cyane. Hari indirimbo ajya agenda ndibuka nkavuga, ariko abasaza ba kera barahangaga kwe. Kabisa. Ati jya umenya gusaza utanduranyije cyane. Igihe cyose wizigamye muri Ejo Heza, usaza utanduranyije. Abasaza ba kera barahanga cyane kabisa, hanga ibintu bitandukanye kandi rwose usanga.